Ubundi bajya bavuga ngo kugira ngo wirukane Satani, uvuge ngo mu izina ryayo Satani igende, ngo nuko nta kintu cya Satani kibarizwa muri wowe. Ntuza wiba, ntuza ubeshya, ntugira blague, ntuza wica gahunda, ntugira umugayo imbere y'amaso y'Imana. Igihe cyose ubwiriza cyangwa uririmba uca Satani, hari akantu Satani ntizayirukana iyindi ibiraho, ibiraho ntahiba ya uri mu madeni y'abandi barahebuye, waratanze ntiwishyura ibyo watanze, warangiza ngo shitani ni ukuyigaburira, ntaho yagiye, iraho, iraho Satani. Abandi, Bwana sifiwe, bazabirukanga ngo twaraye dufashe ngo Satani amapepo ngo twayamaze. Abandi ngo nimureke dutere haleluya ngo dufate ipepo ngo ririya Satani yatugoye. Muzofata ishara n'ibuye ry'itoroshi, ntimuzofata Satani, ntimuzoyifata. Satani iba ntiba mu biti, ntiba mu mabuye, ntiba munsi y'ikivumu. Satani ntiba muri sakame. Satani ibahe? Tuzi cya kintu kiba muri wowe uzi uvuga ngo ibintu byose warabishoboye, ngo hari cyakunaniye. Tuzi unashaka ko kimenyekana. Iyo kigiye kumenyekana uzuhita ushaje kanisa kama wimukira mu rindi. Kirya niyo Satani pure et simple. Satani ni ya chambre noire tuzi ukenera kwirunguruka. Niyo hari abasimba batangiye kugira gutyo, uzugira ngo bagiye kubabona, ukamusohoka ugatora igitabo nk'ugiye gucura inyana. Niyo Satani, niyo Satani. Hey! Iyo icyo nyine kiba muri wowe cyakubujije, uzuririmba uvuge ngo nibimbamo binanduza. Baba Mutakatifu we. Hey! Amen. Ibintu byose warabiretse, hari icyakunaniye. Niyo Satani, niyo nyine, niyo n'amahembe yayo, niyo nyine, niyo Satani. Kandi icyo ntibogishamburiye, kandi icyo ntibogishamburiye, haba n'ubwo bokwimba, haba n'ubwo bohamagara, ntiboyihamagarira. Moyo wako kuliko uyalindayo. Chunga ulimi wako, chunga maneno yako. Anakuja Bwana mwenye kanisa, atalichukua kanisa bila kunyanzi, limesafishwa kwa damu ya mwana kondoo. Kanisa safi, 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 safi. Haleluya! Kanisa safi, safi, safi. Bikunda muyongere nk'ijwi bukeya, murakoze. Turabasuhuje mu Mwami wacu Yesu Kirisito, mugira amahoro y'Imana. Abaturaritse bakatumenyesha aya materaniro, mwarakoze kuri iyo mpano nziza mwaduteguriye, mukaba muyiduhaye. Imana ibahereze umugisha. Turashimira kubana namwe mwese uko mungana, abakuru n'abatoya. Turi kumwe n'ababyeyi hano b'abakecuru n'abasaza, abantu batandukanye hano. Imana ibarinze bingana gutya ikabatuza, ntihabwe icyubahiro. Dushimire kandi kubana n'abakozi b'Imana, abapasitori, abungeri bakuru, pasiteri w'itorero rya Calvary wadutumiye, Imana igwezagire, n'abandi bose Yesu abagirire neza. Twishimiye kubana, turi kumwe n'umubyeyi wacu, twishimiye kubana nawe, Imana imuhereze umugisha. N'abandi benshi batandukanye, turi n'iteka ntangere. Beya na Ndutira baririmbye, bacuranze, n'abandi baririmbye. Bavuze gutyo kubera ko ndemera neza ko twobana nabo. Bana neza, kubera ko ni mu bantu bakeya babazi cyane, kandi kubamenya si uko twabanye, nuko nahishuriwe ico bari. Cyo gituma twobana neza kugeza dusezeye muri iyi si. Imana ibahereze umugisha. Kandi aracuranze cyane pe kabisa, kubera imyaka yayigenda synthé, sinzi ukuntu singifashwa vuba vuba, ariko aracuranze numva biraje kabisa. Imana iguhezagire cyane. Hamwe na madame we yaririmbye neza rwose. Imana ibahereze umugisha. Ntibaririmbye bonyine, nawe mwaririmbye, ariko nyine twari tugize ngo tuvuge nk'uko, kubera ko twagumye kubyihererana mu mutima turabitekerezaho. Imana ishimwe cyane. Ababuze ababo mwihangane, abafite ibindi bibazo bitandukanye nabwo mwihangane, nta kindi twakora, twagumya kwihangana, nibwo twaba turi mu buzima bushimishije Imana, kandi twumva ko dufatikanije n'abandi benshi kuri iyi si bafite ibibazo ku mitima bisa n'ibyo natwe turimo, kumva ko atari twe twenyine turemererewe bizatwongera agatege byibura ko kunesha ibigeragezo bikeya byaje vuba vuba, kugira ngo duhabwe izindi mbaraga zo kunesha ibindi byose bisigaye. Imana ibishimirwe cyane. Dusome icyanditswe dusanga mu butumwa bwiza bwa Luka, ubutumwa bwiza bwa Luka 12 umurongo wa 16. Ubutumwa bwiza bwa Luka 12 umurongo wa 16. Nuko abacira umugani ati: hariho umukungu wari ufite imirima irumbuka cyane. Nuko aribaza mu mutima we ati: ndagira nte ko ntafite aho mpunika imyaka yanjye? Aribwira ati: ndabigenza ntya, ndasenya urugarama rwanjye nubake urundi runini, abe arimo mpunika imyaka yanjye yose n'ibintu byanje. Nibwo zabwira umutima wanje nti: mutima, ufite ibintu byinshi bibikiwe imyaka myinshi, ngaho ruhuka, urye, unywe, unezerwe. Ariko Imana iramubwira iti: wa mupfu we, muri iri joro uranyagwa ubugingo bwawe, ibyo wabitse bizaba ibyandi. Mwami Imana iri hejuru y'amajuru, nasema asante mtakatifu. Mara tena tunasema utuwie razi kwa kila kosa na dhambi. E Mungu mwenye rehema, tunakosea kwa kusema kimawazo, kutembea kwetu na kutenda, hata jinsi tunavyoketi na vingine, sijue niseme nini. Hayo yote yanasababisha sisi kuwa wenye dhambi na kuonekana uchi mbele za uso wako. Utusamehe kupitia damu ya Yesu mwana wa Mungu. E Bwana, uwaoshe wote, hata mimi pia, katika kijito hicho cha damu ya mwana kondoo. Tunaomba mvua ya vugu na mvua ya masika kuweza kuzinyeshea roho zilizokauka, mioyo iliyokauka, kengeefu na ukame wa kiroho na mifupa mikavu pate mvua ya mbingu iweze kuyeyushwa mara tena na kupewa uhai, huku tunakemea kila chipukizi la shetani lishindwe kabisa. Kufu ukurudilie, e Mungu wa Israeli, na ninaamini kwamba utatenda mengi kulingana na vile ulivyo mtakatifu milele na milele. Amena. Biriya twatangiriyeho tuvuga ntabwo bwari ubutumwa, kwari ukugira ngo tubanze tubasuhuze, tuvuge n'utundi twatekereje twacu. Ntabwo byari ubutumwa, kwari ukubaganiriza gusa. Turasaba abantu kwigira hafi mu mitima, ni naho tugiye kuganiriza kugira ngo abantu bagire icyo bagabanye kivuye ku Mana. Bakristo, ntangiriye kuri iri jambo, iminsi yose umuntu abaho yose, yaba myinshi yaba mike, aho yayigirira, dufitemo umurimo umwe gusa muri iyo minsi yose. Iyi yindi mirimo yose, iyo kuja hanze, n'iyo kuba abantu bubaka, n'iyo gushaka akazi no kuja kuri kaminuza, iyi yose ni pasta. Ni ukuvuga ngo ni dans l'entretemps en attendant. Ni ukuvuga ngo ni nko kuvuga ngo umuntu abe yihuzenza mu gihe turindiriye ikintu nyacu. Mu minsi yose hadakuyemo n'umwe, iyi yose muzamubona, dufite gusa umurimo umwe gusa. Bwana asifiwe. Yose ni ukwitegura gupfa, yose ni ukwitegura gupfa. Ibi bintu byose tubaye tubigira umwanya tutarapfa, umwanya tukiraha tukaja kwa tayeri, umwanya tukiraha tukaba tuguza amabafle, umwanya tutarapfa tukaba tugize gute. Tutwose mubona nuko igikorwa nyacyo kitaraza, tukaba tumeze imvi basi, abandi bakaja muri sala, abandi bagasonesha amakanju. Ibi byose muza mubona abantu bikora bakaba babyigira kubera ko turindiriye kwanza. Niki turindiriye? Turindiriye gupfa. Minsi yose niyo kwitegura gupfa. Bwana asifiwe. Ari isengesho ryari rintangaza risengwa n'abakristo benshi cyane kandi ritazabona igisubizo haba namba. Abantu benshi usanga basenga ngo Mana ngo uzampe iherezo ryiza, Mana, ngo uzambe iherezo ryiza. Iryo sengesho ntabwo rizasubizwa, kuko ntacyo kubuvuze. Usaba iherezo ryiza ni ugusaba gute? Nta kindi uba usabye. Mana, Bwana, nakuomba unipe mwisho mzuri. Nuko iyo umuntu asaba iherezo ryiza, nuko ataba afite urugendo rwiza. Basi agateganya ngo ahari ku mwisho, basi nanje nzogira kontora iherezo ryiza. Bwana sifiwe. Iherezo ryiza ntabwo ari kurya abantu bavuga ngo dufite umukino, iri ni igoro na ririya, ngo umuntu aragenda yirukanka yirukanka ngo arisange nkara ku mwisho, ahita aritora, atambuka yigendera. Ntabwo ari iyo ngiyo iherezo ryiza. Ndakantu kari, si akantu gateretse iriya ku mwisho ngo umuntu arahita agatambukana, ahita yigendera nk'agakaratasi kari karambitse cyangwa umutemeri w'ikaramu. Umugabo witwa Baramu, mu bantu batatu Bibiri ivuga bakoze ibyaha birengeye kumva ibyaha baza bita ngo n'ibyaha bitazibagirana, n'ibyaha bitazavugika kuri isi y'abazima. Umwe ni Baramu. Muri abo bantu niyo wasabye iherezo ryiza kandi ntaryo yabonye. Niyo wasabye iherezo ryiza kandi ntaryo yabonye. Niwe wa mbere wakoze icyaha cyatangaje Imana. Yazanye umutego, arawinika imbaga, ayitega Isiraheli. Isiraheli yose iraza irafatwa, arayihambira gutya Isiraheli. Imana irababara mu bwami bwayo. Warangize, Bwana sifiwe, akavuga ngo: "Mana, uzampe iherezo ryiza." Ntaryo yabonye. Mu gitabo cya Yuda haravuga ngo bagendeye mu cyaha cya Kayini, ngo bahomboka biruka batirinda, ngo bagwa mu cyaha cya Baramu, bagwa mu cyaha cya Baramu, ngo bahinduka ibicu, bahinduka abapfu. Bakristo, imibereho yose turiho muri isi yose niyo kwitegura gupfa. Yose yose niyo kwitegura gupfa. Niba hari ikintu kitagira agaciro, niba hari ikintu kitagira imbaraga, ni ubuhamya bw'uwapfuye. Ngo yagabye inka yara mirimo nk'iyo, ntabwo ari ubuhamya bw'umukristo. Ubuhamya bw'umukristo ntabwo ari ukuvuga ibyo yakoze. Ubuhamya bw'umukristo ni ibyo Yesu yakoze. Ubuhamya bw'umukristo ni ibyo Yesu yakoze, naho imirimo yawe ntabwo ari ubuhamya bw'umukristo. Niba kugaba inka ibaye impamvu duhagararaho hano ku maziko, nta juru riri aho ngaho. Niba ari ugutanga amanjanja, ngo yatanze iruhande rumwe, n'abanywi b'itabi baza bayatanga, abagabo b'abagore umunani baza bayatanga. Ubuhamya bw'umukristo ni ibyo abakristo bihariye tudahuriyeho n'abapagani. Kandi ibyo, Bwana asifiwe, hari uwaririmbye aravuga ngo: "Jewe nari imbata, mpa umudendezo. Jewe nari impumyi, arampumura. Jewe nari intumbi, Yesu aranzura." Niba umuntu yarahumutse akazuka, nibwo buhamya bw'umukristo, nibwo buhamya bw'umukristo. Bwana asifiwe. Nayo inka 100 yatanze, nugira usanga abishwa bari aho babone akanya ko kuvuga nyuma ye, ariko nta buhamya buhari, nta buhamya buhari. Nicyo gituma Bibiri ivuga, Bwana asifiwe, ngo niba gukiranuka kwanyu kutaruta ukw'abanditsi n'Abafarisayo, ntimuzabona ubwami bw'Imana. Niba ibyo dukora, Bwana asifiwe, tubihuriyeho n'Abafarisayo, nta Mana ihari. Ni urupfu, ni akaga, ni amakuba. Bwana asifiwe. Amathème ni abiri, ntabwo ari atatu. Zose twirirwa tuvuga ngo dufite igiterane ngo cy'ingarukamwaka, ngo dufite igiterane ngo cyo gutaha urusengero, ngo twarujuje, ngo rimaze imyaka 5. Nta torero rimaze imyaka 5. Ryahereye i Nyabihanga, rizogaruka Yesu aje. Nta torero rimaze imyaka 5. Ni ugufeta umunsi pasiteri yabonye akazi, ariko ntabwo ari umunsi itorero ryatangiye. Haleluya! Itorero ryatangiye kera, isi itarabaho, ryari mu bitekerezo by'Imana. Bibiliya avuga mu gitabo cy'Imigani ngo mu itangira ry'imirimo Uwiteka yarangabiye, ngo ataragira icyo arema. Bwana asifiwe. Ataragira icyo arema, Uwiteka yarangabiye kera, yarangabiye kera kera, ngo atararema ifatiro z'ubutaka, ngo atararema no mu bweru bw'isi, ngo Yesu yari yarimitswe kera, ngo yari umunezero w'Imana n'ibyishimo byayo, ibinezaneza ngo kwari ukuzabana n'umwana w'umuntu. Icyo gitorero ryari ryubatse gusa kera kera kera, ryari ryubatse kera. Haleluya! Yesu aganira kuri 16 muri Matayo yaravuze ngo itorero ryanjye ryubatse hehe? Ntabwo ryubatse Nyamavira, kandi si muri Kenya. Ibintu byose bizogwa, rizosigara rihagaze. Uwaryubatse ni umukozi w'umuhanga, Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya! Nyiraryo ni umukozi w'umuhanga, Yesu Kirisito. Yesu fundi star. Ni umuhanga kubaka itorero, yaryubatse kera cyane. Bwana asifiwe. Kandi mbabwira kandi kantu gatoya, wenda sinzi iyo kavuye, ariko nako Umwuka duhaye. Buriya igihe tuba dutanga, twaratanze natwe, nanjye mutuvuga, tubwira ngo twatanze ngo twubakiye Imana inzu, ngo natanze ifaranga zo kubakira Imana, ni ukugira ngo tuba tubona aho dukwirwa tutanyagirwa. Nta faranga z'ikanisa zazitangwa, ntazo. Kanisa ribahe? Kanisa ni ryari? Ninde wotanga ifaranga z'ikanisa zo kubaka ikanisa? Bwana niba dutanga ifaranga zo kubaka ikanisa, ni ukuvuga ngo ibyubaka ikanisa biva mu Bushinwa, ibindi bikaba biva wenda muri Bangladesh, ibi byose dushyiraho n'amatara, ibindi bikava muri botike. Bibiliya, Bwana asifiwe! Bibiliya iravuga ngo Imana ntiba mu nzu zubatswe n'abandi, ntibamo. Iyo si Imana, ntiba muno, ngo ntiba mu nzu zubatswe n'abantu ukigira ikikenya. Imana iba he? Haleluya! Bwana asifiwe. Ntiba mu nzu zubatswe n'abandi. Aho ni mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa. Ntiba mu nzu zubatswe n'abantu, ntibibaho, ntibibaho, ntibibaho. Bwana asifiwe. Mana ibahe? Mana ibahe torero? Imana iba mu mutima uboneye. Umuntu ntaza akizwa hatatu. Agakiza si imigeri, kandi agakiza ntabwo ari ibiganza, kandi umuntu ntaza akizwa mu bitugu, kandi ntaza anakizwa mu mavi ngo ubwo yapfukamye cyane. Umuntu azahinduka mu mutima, akaba urusengero rw'Imana isumba byose. Haleluya! Bwana asifiwe! Pawulo yaravuze, Bwana asifiwe, ngo icyakora dufite ubwo butunzi bukomeye ngo mu nzabya zibumba, muri iki, ngo icyubahiro kibe cy'Imana isumba byose, ngo bitavuye ku bantu. Ntacyo dukoze pi, ntacyo dukoze pi ku bushake bw'Imana isumba byose. Bwana asifiwe. Ya, Bwana asifiwe. Kera iwacu inka yagazipfusha, bakavuga ngo ufite amata menshi, bakanga kwiheba, barangiza bakabaga ko yapfushije, bagapfunamo ibyatsi n'urwarika n'imirandira n'ibisusasusa, kibahita gitumba, bagashyiraho utuguru. Nyina igaturuka hariya, ikamenya ko yapfushije, ariko ikaza yakubita amaso agahu. Ikareti igakamwa inkongoro nka zibiri. Murabyibuka? Murabyibuka? Ntacyo turi. Bwana asifiwe. Bibiliya ivuga ngo ntitwagiraga Imana rurema, twari kure y'amasezerano. Haleluya! Imana ibishatse, Data wa twese iyo ibishaka, pana twe, yaratuzanye, iratuzinga, idushiramo umwana wayo. Muri ibyo yaravuze ngo: "Uwiteka umucamanza iyo agize gute? Iyo ambonyeho amaraso." Twaranebwa, Imana izotubaza iyo turoma twebwe ngo ngwino udusange muri Mitondo Mubunga, ni ukuza campagne, amadélégation, ngwino udusange, muzobona ishano mw'abantu. Yesu yabwiye Abafarisayo ngo: "Mwirwa muzerera mu misozi ngo mushaka kubayoboka, ngo iyo mubonye umwe ngo mumugira mubi gusumba mwe, mumugira mubi cyane." Haleluya! Abafarisayo bingingiraga abantu kuza mu idini: "Muze muri twe, muze mu ryacu, mutwegere, nitwe dufite inyubako, nitwe dukomeye hano." Ngizi inyigisho z'Abafarisayo. Yesu arababwira ngo: "Mwandyarya mwe, muzobona ishyano, ngo mwirirwa muzunguruka mu misozi no mu bibaya mushaka kuyoboka idini ryanyu." Hey! Bwana asifiwe. Bibiliya iravuga ngo Pawulo na Sila, Bwana asifiwe, ngo bararirimba mu rukerera, izindi mbohe zirumva, fatiro z'inzu ziranyeganyega, iminyururu iradohoka. Igitangaza, ngo wa murinzi aravuga ngo: "Reka yike, ha, reka nike." Ariko nijoro Pawulo aramubwira ngo: "Ntugire icyo witwara, ngo turi hano twese, ntugire icyo witwara, turi hano." Ngo akongeza itabaza, ngo arareba abona Pawulo aricaye, abona Sila aricaye aregamiye. Niki cyabaye? Yarapfukamye aravuga ngo: "Bagabo bene data, haleluya, ngirente, ngirente, bagabo mwe, ngirente?" Tuba twaramubwiye ngo uze muri Mitonde, uze muri Kadesi, uze muri iri ryegereye ibubembe, nitwe twabanaga n'umukecuru, uze muri tabernacle, niho hari abayumbe bose, niho baza bataramira. Haleluya! Paul aramubwiye ngo: "Wizere Umwami Yesu, mwizere Umwami Yesu, wizere Umwami Yesu, wewe n'abo mu rugo rwawe murakizwa." Amen. Yesu, Yesu. Twagize ibyago, twagize ibyago. Nza nicara ngategera umuvugabutumwa akarangiza atavuze ubutumwa. Abantu bazatumirwa, igiterane gahera na gatanu kikarangira nimugoroba batavuze ubutumwa bwa Yesu, kuko ubutumwa ntibuza buvuga abagabo bose, ntibuza bunavuga abagore bose. Ubutumwa si ibitekerezo by'umuntu, ubutumwa si amakuru yawe. Haleluya! Bwana asifiwe. Bibiliya iravuga, Bwana asifiwe, ngo nijoro mu rukerera, Bwana asifiwe, ngo abungeri bahindanaga ku gikumba nijoro, ngo haboneke umutwe w'abamarayika, barabwira ngo: "Msihofu, tunawaletea habari njema ya furaha." Inkuru nziza y'agakiza ni bakeya baza bayigendana, n'abavugabutumwa bakeya bayisigaranye. Inkuru nziza y'umunezero, habari njema inatembea ulimwengu. Haleluya! Inkuru nziza, icyo bita habari njema, abantu baza biga teoloji bagapfa batayivuze. Umuntu aza viriya bakamuha amatika amakanisa yose agataha atayivuze. Hey! Bwana asifiwe. Icyo gituma bageze bavuga ngo barya bubitse ibihugu nino bahageze, n'ibiki bazabubikisha ibihugu? Ni habari njema inatembea ulimwengu, habari njema inatembea ulimwengu, habari njema inatembea ulimwengu. Hey! Ariko Mana yanjye we! Paulo, Petero na Sila, Petero na Yohana ngo bagera imbere y'urusengero rwitwa Rwiza, ngo basanga ikirema cyari ngo cyasabirisaga bijire. Ngo hageze ngo kirabareba, ngo kigira ngo aricyo bagihereza. Petero yongera kukibwira ngo: "Uturebe neza." Ngo cyongera gukonontora amaso, ngo agisubiramo, akibwira ngo ifeza n'izahabu ntabyo dufite, icyo dufite nicyo tuguhereza. Haleluya! Barakibwira ngo mu izina rya Yesu w'i Nazareti. Ngo kirabamba dukwere mu bwomba mbarikinjirana nabo gitamba. Abari umwo, abari basigaye mu maveni quartier zose, wow! Bahita baza baravuga ngo mukoze igitangaza. Kuva twabaho bene izi mbaraga mufite nta wundi uziherutse. Ibitangaza birabaye. Bwana asifiwe. Ngo barangize barababwira: "Haleluya!" Ngo n'imbaraga ki, n'ubutware ki bibahesha gukora bene ibi bitangaza? Mbabwiraga aho dutandukaniye abayumbe ba none b'indyarya amabandi. Twebwe tuba twama tuvuga ngo nari maze iminsi 3 masayina, ngo naje mpaye impuha, ngo turi abayumbe b'umuriro. Iyo ni Satani, ni ubwibone bwa Satani. Haleluya! Ariko Petero yarababwiye, hey! Arababwira ngo si twe gasopo, si twe, timuturebe, ni wa wundi mwaraye mwishe. Si twe, si twe, turimo, titurimo, no titurimo, sindimo. Hey! Bwana asifiwe. Ngo Imana yamuzuye mu bapfuye, ngo ibohoye umubabaro uterwa n'urupfu, ngo kuko bitashobotse ko afatwa n'imbaraga z'urupfu, ngo Imana yamuzuriye ku Mwami na Kristo. Hey! Ngo kuko nta rindi zina twahawe munsi y'ijuru dushobora gukirizwamo keretse izina rya Yesu. Nimubwire abantu ko Yesu akiza abantu b'Imana. Mubwire bashiki bacu bari kubusambanyi kubera Yesu. Mubwire abagabo bakuze bagarukire Yesu. Njoo kwa Yesu Mwokozi unayeteswa rohoni. Abantu bagarukire Yesu, mugarukire Yesu, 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 Yesu. Umucunguzi wanjye, iryo zina Bwana asifiwe. rihebuje, niryo Mukobwa. rinyiringiza. Kobwa witwa nde? Witwa Rosine, witwa nde? Ngo yakuze yaragize uburwayi chronique. Bukeye muri ubwo burwayi ngo aza gushakwa, amarana n'umugabo w'imyaka 17. Muri ya myaka 17 babyara umwana umwe. Bagira sortie, bageze ku mucanga ahantu kuri plage, bakomanda ibiryo. Umwana burya yari arimo akina, ahita yita mu nyanja, aragenda. Induru zivuze, se akurikiye umwana, ise niwe wacikanye, ahita acikana. Ngo arangize, wa mugore we asigaye ku meza, imbere yakiriye inkoko na fanta, ahita yuzura Umwuka Wera, aririmba ngo iryo zina rya Yesu, ngo sinzi uko naryogeza, ngo nzaja mu ijuru ku bwaryo, mpore nsingiza Yesu. Haleluya! Nimweze Yesu icyubahiro. Ya erega iryo zina ryiza, zuko naryogeza, zina rya Yesu, zina rya Yesu, zina rya Yesu. Ah, oh. Iryo zina ndarikunda, Umucunguzi wanje, iryo zina rihebuje, iryo rinyiringiza. Haleluya! Bwana asifiwe. Amen. Tigeze arira hapana. Ngo yuzuye gusa Umwuka Wera, aririmba izina rya Yesu. Iyo ndirimbo yatibutse ubwo nka salamu yo kumuhumuriza no kubwira abasigaye ku isi. Bwana asifiwe. Ngo babwirwe izina rya Yesu. Bavuga butumwa, umuntu azahaguruka akivuga aho yageze: ndi apôtre n'ijuru ireba. Kristo azoreba iki? Muze mubwire abantu Yesu, nimubwire abantu Yesu wapfuye akazuka, nimubwire abantu ko Yesu. Haleluya! Amateme ni abiri, ntabwo ari atatu, ni abiri. Iteme ni zibiri, ni kufa na kufufuka. Ni ugupfa no kuzuka kwa Yesu. Izindi zizo kugira ngo mutange ifaranga ntabwo ari iteme. Izi zo kubabwira ngo nimugire gutya, ngo kugira ngo mutange, ngo tanga Isaka, ngo ni igiterane ciki, ntabwo ari byo. Amateme ni abiri, ni ugupfa no kuzuka kwa Yesu. Haleluya! Amasous-thèmes ni abiri, amasous-thèmes cyangwa amasous-topics ni abiri. Bwana asifiwe. No kwihana no kugaruka kwa Yesu, no kwihana no kugaruka kwa Yesu, kwihana no kugaruka kwa Yesu. Nizo zombi zungirije nizo. Nyuma y'izo mu giterane izindi ni kamere igiye kubwirwa abanyakamere kugira ngo bafashwe. Haleluya! Ariko Yesu we. Ai, Bwana asifiwe. Buriya mbabwire, ntimuzi uko turi mu gusirimba cyane. Ndahiye Imana, nta bubyuke buhari, nta n'ubwenda kuza. Turi kwama turirimba, noneho twarasagatuye n'akanda k'incuke kari mukuri, mukagira ngo yakuriye mu bazuru, noneho ukumirwa. Twama tugira gutya, nta muntu utakiri muririmbyi ukuye njyewe. Nta bubyuke, ndahiye Imana. Amateme n'ibindi byose ntabyo, ndahiye Imana. Haleluya! Yesu yabwiye Abafarisayo, arabahindukirana, arababwira mu mboni, arababwira ngo: "Ndababwira ko muzopfana ibyaha byanyu, muzopfana ibyaha byanyu." Yawu, kavuga akantu gatoya. Abayuda bageze bapfana Yesu ngo ntaza yubaha isabato, kandi biranditse ngo: "Kumbuka siku ya sabato." Njyewe muri iyi minsi mikeya nonga igangahuka, njyewe nari nzi ngo isabato ni kuwa gatandatu. Sinzi ukuntu uzamera nk'ikizeze nkaberwa ibintu inyuma. No, njye nari nzi ngo isabato ngo ni kuwa gatandatu, ngo ni après vendredi, entre yakanga mugabo mwaravuze ngo ni entre lundi n'akazi rimwe kagira. Yewe, nari nzi ngo isabato ngo ni uguhera. Bwana asifiwe. Ese turi kumwe? Ntabwo neza kubasetsa, kandi iyo mvuze abantu bagaseka nza ngawa n'Imana, kuko atari kiba yambwiye. Bwana asifiwe. Kandi iyo ubwirije abari mu byaha bagafashwa, ni kamere iba yabwirije indi kamere. Umuvugabutumwa uri mu busa azabwiriza agafashwa, abandi bari mu busa, kuko ibisa biba byahuye bigakwegana, bikuzuzanya iyo hirya. Ariko iyo ubutumwa bwiza bwa Yesu buvuzwe, hazaza inkota mu mitima y'abanyabyaha, bakaza bacikinywa, bakarambirwa, byaba ngombwa ntibagaruke gutegera. Bamwe bakabyita ngo ni ibitutsi, naho ari ubutumwa bwa Yesu. Bibiliya iravuga ngo ijambo ry'Imana ni rizima, Amen. ngo rigira ubugi nk'ubw'inkota. Ndio. Nimweze Yesu icyubahiro ba. Ndio. Ariko tuzaja mu ijuru we. Hallelujah. Tuzaja mu ijuru. Hallelujah. Nta mpamvu, nta mpamvu. Bwana asifiwe. Mbabwire akantu gatoya, ntabwo ari ubutumwa. Ni nk'uko umuntu yokubwira amakuru y'imfizi zarwanye, ntabwo ari ubutumwa. Ni ukuri, mu ijuru hari inzu yanje kandi yaruzuye, rwararangiye, ntegereje ko Yesu azaza. Ni ukuri kw'Imana, yaramaze kuzura. Duheze Yesu icyubahiro. Haleluya! Bwana Yesu yuko juu, twamungoja. Rudi, twamungoja rudi, twamungoja rudi. Babwire igitangaza cyabaye. Turi mu mugana amateraniro, bakaririmba narababariwe. Hii, abantu bamwe bakarira, abandi bagatega amaboko ngo nibagasubiremo. Muzi kiza kibafasha ni l'art de combiner les sons d'une manière, concordance de voix. Ndahiye Imana, uzuririmba gute ngo warababariwe utarihanye ibyaha? Wovuga gute ngo warababariwe utarihanye? Wihanye ugira pornography, wazihaniye? Uri umusambanyi, wakuyemo inda, wazihaniye? Intumbi z'abana bari mu kuririra imbere yawe, wabyihaniye he? Wamara ngo narababariwe, uri umwibyi w'icyacu embandi, warangiza ngo warababariwe. Wageze kuri hashitere uraribika, uzi ukinywana ameza, warangiza ngo narababariwe. Bwana asifiwe. Amen. Bibiliya iravuga, Bwana asifiwe, Amen. ngo hanze hazasigara bande n'abandi bandi, ngo n'abakunda kugira gute? Kubesha bakabikora, n'abarozi n'abasenga ibigirwamana. Ntabaruta abandi, ntabaruta abandi. Nimubarutanisha ni kamere ibibabwiye ngo mubisobanure. Ariko imbere y'Imana, iyavuze ngo ntukice niyo yavuze ngo ntukibe. Abakunda kubesha bakabikora, umugabane wabo ni mu nyanja yaka umuriro n'amazuku, niyo rupfu rwa kabiri. Niyo rupfu rwa kabiri, niyo rupfu rwa kabiri. Amen. Ah, Bwana asifiwe. Paulo yabwiye Abakorinto ngo kuko yapfiriye bose, ngo abe ari wowe gukomeza kubaho ku bwabo, ahubwo ngo babeho ku bw'uwo bapfiriye akabazukira. Torero rya Kristo, torero rya Kristo, torero rya Kristo. Bwana asifiwe. Mu giterane ngo cyo kuramya no guhimbaza, ngo niyo ngo batumiye korali zaha abahungu n'abakobwa hamwe, ngo byakomeye. Ndahira Imana ntabuzuke pfi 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 pfi. Ububyuke, ikiza kiranga ububyuke ni ibintu nka bibiri. Ikiza kiranga ububyuke, icya mbere ikiza kiranga ububyuke ni uko abantu baza bafatwa n'umwuka wo kurira mu materaniro, abantu bakarira, abagabo n'abagore, induru zikavuga, igitangaza kikaba, abantu bagatitira. Paul yabwiye Timoteyo ngo iyo nibutse kwizera kukurimo, ngo kutaryarya kwahere muri nyogokuru wonike kumanukana nyoko Loyize, ngo niko kukubamo, ngo nza ngukumbura ngakumbura n'amarira yawe. Haleluya! Bibiliya iravuga, Bwana asifiwe, ngo bazaga gusezerana ngo bakegamiranya amajosi, ngo bakarira, bakarira. Bakristo, amarira yabaga mu bitaramo yagiye, abantu baje baribye Compassion, abandi bari mu kurya ifaranga hano hanze zidafite gahunda, abandi bari mu kwishyuza abandi ifaranga batabakabye, ngo ni Lambere wamuhaye 50, none kura mwaka 1000 cy'idolari, uzokibazwa n'Imana. Yesu yabwiye Abafarisayo, arabakorera, abasomera, ngo basota baraza bamutunguka inyuma, baramubwira ngo mwigisha, twebweho ibyacu ni gute? Yesu ngo arababwira ngo toshekeni na mushahara wenu, ibyo mufite bibanyure, ntimukake umuntu ibirenze ibikwiriye, ntimukake umuntu ibirenze ibikwiriye. Bakristo, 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 umuntu azora ahunga igihugu hano muri Kenya. Umuntu yansanze i Rwanda arambwira ngo yarahunze, ngo yagiye mu ideni ry'abandi rirazamuka, ngo none ngo yabuze uko agira, aturugo atabana kubera wowe. Mwarangiza ngo nimushyiremo disiketi ya hehe? Mwabantu mwe, mwabantu mwe, umuntu abuze amahoro muri iyi si kubera wowe, mwarangiza ngo tuzobona Yesu ryari? Tuzobona Yesu gute? Bibiliya iravuga, Bwana asifiwe, ngo heri wenye nini, heri wenye nini, heri wenye moyo. Bakristo, Bakristo, ubukristo si ibitekerezo byawe, kandi ubukristo ntabwo ari iki. Ubukristo ni Kristo mu bugingo. Kristo azinjira mu bugingo akabwuzura, Yesu akuzura umutima, Yesu akuzura umuntu akaririmba yenuba mpagijwe n'uwo Yesu namenye. Bwana asifiwe. Ubusabane, kubera ko tutaza twumva icyo Imana yavuze, tuba tubyita gusangira, ngo ni umunsi w'ubusabane. Twashikiriye abantu bagafata icupa rya Primus n'irya Fanta, cyangwa twe ko turi abakristo tugafata jus na orange tugahuza ngo turi mu busabane, tukarya. Ibyo si ubusabane, uko ni ukuya gusangira, ni kimwe no muri mariage, ntaho bihuriye. Ni ukuvuga ngo ubusabane ntiharimo kurya, harimo gusangira imibabaro, harimo gusangira amakuba n'agahinda. Kandi kubabarana n'undi birasigura ngo umubabaro wawe ndawumva neza, kandi ibyo uvuga ntabwo ubyikora, ni agahinda ndakemera, uri umwe nanjye. Nicyo bazabita ubusabane. Tubayeho ntituza wundi ataha, umuntu ari mu kuburara n'abana, twarangiza ngo dufite ubusabane, ngo dufite itorero. Ni urukanka nk'urwo kwinjizamo ibimasa, twagera tujya mu tugahurizamo izivuye mu mibunda, izivuye mu cyo hagati, izivuye zose mu rukomanka, tugapfa kurundamo ntiziziranye, zikarara zikubitana imisare n'amahembe, zikavunana. Niko tubayeho mu iparuwasi. Ariko nitugera ku gihe cy'ubusabane, tuzobabarana n'abababaye, tuzorirana n'abarira, tuzosogongeranira imibabaro, tuzumvana abavandimwe. Bwana asifiwe. Yaravuze ngo: "Ewe mpumbavu, usiku wa leo nataka roho yako." Wa mupfu we, iri joro ndashaka ubugingo bwawe. Mbabwire akantu gatoya: iyo tugenda gushaka badusengera, ansengere, byose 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 biganisha kuvuga ngo tuzagera aho tubona icyo turya. Munsengere, munsengere, man mukingurire amayira. Ayo ni ifaranga kugira ngo azobone uko agura dodo na nakati. Mana, mukingurire amayira. Umugambi wo kuja hanze n'uwiki ni ifaranga. Bakuye ifaranga muri Amerika, twese kwama turongora tugataha. Bavuze ngo ntazikiriyo, niko kuri. Ariko ntabwo zoroshe, zirakomeye. Aho zibitse hose haba umupolisi ufite magazini zitatu, afite itegeko ryo kurasa mu gatuza no mu mutwe igihe yagize tendance. Ni ukuvuga ngo zira tizibaho. Bwana Yesu yuko juu, twamungoja arudi. Twamungoja arudi. Ububyuke, ububyuke bavandimwe, ntabwo ari ukuririmba. Kuririmba ndi kozana ububyuke, na kabiri ndi kozana ububyuke, na gatatu ndi kozana ububyuke. Umusitari ntuzuzana ububyuke. Bibiri iravuga ngo: "Nimwihane muhindukire, ibyaha byanyu bihanagurwe, iminsi yo guhemburwa ibona ukwiza." Buriya igufuri nta generale woritota ngo ryikange rifunguke, kandi ntiworitega imfizi ziba zirwana ngo ririkanga rifunguke, kandi urufunguzo ntiworunyuza hejuru ngo rirafunguka, ntiworucumita no mu mbavu ngo rifunguke, kandi ntiworoza ibumoso ngo rifunguke, ni ukuroza gusa iburyo. Ububyuke nabwo ntabwo ari ugukanika. Inzira ni imwe, ni ukwihana no guhindukira, iminsi yo guhembuka ikabona kuza. Naho ibyo bitabaye, nubwo twogira imikutano 1400, tukaharura ko ariwe mwinshi 1000 pfi, ni ukuri nta bubyuke burimo. Haleluya! Yesu yabwiye abigishwa, arababwira ngo: "Kandi ubutumwa bwiza bwo kwihana ibyaha ngo no kubabarirwa mu izina rye ngo bukwiye kubwirwa amahanga yose." Ngo nimwe bagabo b'ibyo. Niba turi abagabo, ntituri abagabo bo gusirimba cyangwa bo kuba barevera, turi abagabo bo kubwira abantu ngo bihane ibyaha, dutegereze uzaza. Mwihane ibyaha, mwegere umwami Yesu. Anifuataye atatembea katika nuru, bali sio giza. Bwana sifiwe. Anifuataye tore wa mupfu we. Ariko Yesu yarantangaje. Yesu yabwiye umugabo w'umuhanga, aramubwira ngo: Wa mupfu we." Nikiyiti umupfu nuko yavumbuye uko yogira ibigori byinshi akagira n'ifu nyinshi, avumbura uburyo yogira ibishyimbo byinshi akagira amasaka menshi, ngo avumbura naho yobibika. Yesu aramwitegereza, aramubwira ngo: "Wa mupfu we, ewe mujinga we." Torero mwe, ibyo Yesu yita ubusa nibyo tugokera, nibyo duhamagara. Bakristo, mushakashaka ibyahishwa abanyabwenge. Yesu yigisha abigishwa gusenga, arababwiye ngo: "Mwe nimusenga muje muvuga ngo: Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe." Haleluya! Mapenzi yako yatimizwe. Ibyo ushaka aba ari byo biba, Data wa twese uri mu ijuru. Wa mupfu we. Yesu abwira uwo mugabo. Ibi dutekereza ko nitubigeraho tuba tugeze ku kintu, uwabigezeho Yesu yamwise umupfu. Ibi tugokera, uwabigezeho Yesu yamwise umupfu. Cyo gituma Petero yabwiye Yesu ngo: "Twasize byose ku bw'izina ryawe Yesu, twasize abagore bacu, twasize amasambu yacu, twasize bashiki bacu, bite byacu Yesu?" Bite byacu Yesu. Buriya niturenga kamere ntituzongera gusaba ibyo abandi basize ngo babone Yesu. Niturenga kamere ntituzongera gusabira amasambu abari bayafite. Pawulo yaravuze Haleluya. ngo ibintu byose natekereje ko ari nk'amase, ngo kubw'ubutunzi butagira akagero, ngo aribwo kumenya Yesu Kristo umwana w'Imana. Umwanditsi wa yaravuze ngo kwizera niko kwatumye Mose ngo yanga kwita umwana w'umukobwa wa Farawo, ngo kuko yatekereje ko gutukwa bamuhora Kristo. Ya duheze si icyubahiro. Ya Mana yaje bona sifi, ngo yatekereje ko gutukwa bamuhora Kristo ngo biruta ubutunzi bwose bw'Abanyegiputa, biruta byose byose. Bwana sifi, ibi dusengera hari ababisize ngo basingire hirya cyitwa Yesu umwana w'Imana. Hari uwaririmbye aravuga ngo namuambata Mwokozi sitaki kumwacha. Yesu Yesu Yesu. Bwana sifi, buriya gukunda Yesu sibi kandi ntibaza bakizwa. Nari mbabwiye uburyo badaza bakizwa handi keretse mu mutima. Bwana sifi, abantu benshi bazatekereza ngo icyatumye agira intege nkeya ngo abayumva bazunguruka hano ngo bari mu kunyura inyabu, muzobuze inyabu zitagira umurima, zitagira ikigega, ntizigira asitere ngo irazitaho, zizazireka kuzunguruka nijoro. Abandi ngo abana ngo baraye bagize gutya, none ngo hano hari ibintu, ntabwo ari ibintu bihari. Ndenda kubabwira ijambo, iki cy'umuntu ntikiva hanze ye, ikizobuza umuntu ijuru ntikiva mu baturanyi, igitandukanya umuntu n'Imana. Haleluya. Ntabwo kiva mu byo yariye. Ndahira Imana, woguwa agapopa 14 akagerekaho rw'inyenzi ukarambuka tukagusezera, ntibizakubuza kuzabona Yesu, ntibizakubuza kuzabona Yesu. Bwana sifi, intambara z'isi n'amakuba y'isi bizatubuza kuzabona Yesu. Tuzaruka tuzaba ku ngoma, tuzicarana mu bwami bwe. Bwana sifi, igihe umuraba wazaga mu nyanja tuba twaragiye imuhengeri, utujana hino tugarura hino, hashimwe Yesu wanesheje. Haleluya. Bibiliya, Bwana sifiwe. Bibiliya iravuga ngo icyica umuntu ntabwo kiva mu nama y'abapasitori, ntabwo kiva mu iparuwase yabo. Icyica umuntu kiva muri we, icyica umuntu kiva mu mutima we, kigira inkozo, kigira amarito, kizagikubita ubukristo bukarambuka, kizakibukubita mu ruhorihori, umuntu agapfa nk'utarigeze kubaho, umuntu agashira. Icyica umuntu kiva muri we. Yesu aravuga ngo icyica umuntu kiva muri we, ndani yake kiva muri we, kiva muri we. Nicyo gituma Bibiliya ivuga ngo rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa, niho iby'ubugingo bikomoka. Linda moyo wako, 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 linda umutima wawe, linda umutima wawe, rinda umutima wawe. Bakristo, Bakristo, Paul yaravuze ngo nababwiye kenshi n'ubundi ababwira ndira ngo biratana biteye isoni, Imana yabo ninda ngo n'abanzi b'umusaraba wa Kristo. Iyo abantu baba basenga ngo Mana nkurege isuzuguriro, ngo Mana urebe mwacu nguduhindurire amateka, ngo Mana ngurebe ngugire ibyo ukoze, ngo witamurure Mana. Hari indirimbo zimwe nza numva nkumva sinzi, witamurure Mana ho koga ni imbere ya za ruvutura ngo Imana yitamurure, imbere y'ubukene na ba mukeba ngo Imana yitamurure, ngo muri aveni ngo bamenye ko ari Imana. Imana ntiyenda kumenyekana kubera ko wagize inzu. Imana yamenyekanye kera. Bibiliya ivuga ngo nta muntu wigeze kumenya Imana ngo keretse umwana w'ikinege. Uri mu gituza cya Se, niwe wayimenyekanishije. Biravuga ngo Jambo uwo yabayeho umuntu, ngo abana natwe, tubone ubwiza bwe. Haleluya! Busa n'ubw'umwana w'ikinege wa Se. Uwo ni Yesu, umwana w'Imana. Ntawe Yesu, Imana ntizigaragarira mu maso muri gatimbo. Aba bandi bazomenya Yesu byari, abapagani bazomenya Yesu byari. Ha, ngo ejo bundi nabonye Imana n'amaso. Ukoga ni $100 ngo yabonye kamere. Ayo ni amashimwe ya kamere, bagahabwa umwanya n'abandi ba kamere ngo nibashimwe, bagafasha abandi ba kamere. Imana ntiyaragaragariye muri $100. Yesu Kirisito ntiyagaragaye ubw'ingumba zabyaraga, ntiyanagaragaye ubw'inka zasuraga zigasuruka. Yesu Kirisito yagaragaye ubwo umwana wayo yabambwaga. Amen. Ya. Amen. Duheze Yesu icyubahiro we. Hallelujah. Haleluya! Yesu, Imana. Bwana sifiwe. Paulo yabwiye Timoteyo, aramubwira ngo si ugushidikanya, ubwirirwa Imana burakomeye cyane. Imana kwerekanwa yagize gute? Ngo ikagaragara ko ari iki? Ko ari umukiranutsi mu mwuka, ngo ikamamazwa mu isi, ngo igahimbazwa mu ijuru, ngo ikazamuka, ngo igahabwa ubwiza. Haleluya! Amen. Bavandimwe, Imana, ndahira Imana, nitunagira fundraising bagatanga $4,000, ntimukavuga ngo Imana yagaragaye. Ni ifaranga zagaragaye. Nimunazisoma muzosanga zanditseho ngo "Le contrefacteur est puni de servitude." Nuko suko wozigura ibirayi, wozigura ibitoki, wozigura gifura, izisigaye wokohereza nyogosenge, n'ubundi zazigura amandazi. Imana ibonetse ntizigurwa amandazi, ni ifaranga zabonetse. Imbaraga z'Imana, ntimuzi ibibazo bavuga ngo umuriro watse. Nuko turi kumwe n'abashiki bacu hano batakigira za soni zimuhira, bakama batamba nk'abagabo, barangiza ngo umuriro watse, tekinika ufotora, wamara ukagumamo, bakazama kuwucenganisha umuriro. Imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana ntabwo ari igitaramo n'icyuya, siko bimeze. Imbaraga z'Imana ziba ziyo zidushoboje kubaha Imana iteka ryose, iyo zitumye tutagwa mu mosha, ziduhesheje kuba maso ngo tutagwa mu mosha, niho imbaraga z'Imana zabaye, niho imbaraga z'Imana zabaye. Naho ibi ngibi ngo nibongeremo ngo ndatera haleluya ngo nk'18, ngo mbanze ngo nkabukire Satani, twama tugira mwese, twama twasama n'akamiramutsima ngo ko turirukana Satani. Ntahigiye, mubyumve, ntahigiye pfi ngo niba nkabayikandagira ngo subirizamo gatoya. Aya ni amakaro tuba dukandagira, azobomoka tugura ayandi. Ntabwo ari Satani, ntabwo ari iyo. Mubikure mu bwenge, muzamutera haleluya neza. Haleluya maana yake sifu Mungu, maana yake si kwirukana Satani. Haleluya maana yake sifu. Bwana sifu. Bibiliya ivuga mu gitabo cya Yobu ngo niyo mwami w'abana babibone, iyo ni Satani, ngo umuntu yozira nuko agize gute? Ngo ayirungurutse, ngo izayitegereze ikamenya imigambi iri hejuru ku Mana, ngo umuremyi wayo niwe wenyine ngo woyegera. Imana Data ngo nayo ntizigenda gutyo, ngo izigenda yitwaje inkota. Iyo Imana ijya kwegera Satani, ngo izikura inkota ku itako, ikabona kuvogera urugamba rukomeye. Bibiliya ikavuga mu gitabo cya Yuda ngo nubwo Mikayeli yatonganiye na Satani intumbi ya Mose, ngo ntiyahangaye kwigira ibituza twigira, ngo yaritaje aravuga ngo Umwami Imana aba ari uguhana Satani, jewe sindimo. Uwo ni Mikayeli, chef d'état major, ministre wa défense w'ijuru ry'Imana, ntiyigeze avogera Satani bene ibi ngibi. Hey! Ubundi bajya bavuga ngo kugira ngo wirukane Satani, uvuge ngo mu izina ryayo Satani igende, ngo nuko nta kintu cya Satani kibarizwa muri wowe. Ntuza wiba, ntuza ubeshya, ntugira blague, ntuza wica gahunda, ntugira umugabo imbere y'amaso y'Imana. Igihe cyose ubwiriza cyangwa uririmba cya Satani, hari akantu Satani ntizayirukana iyindi ibiraho, ibiraho ntahiba ya. Uri mu madeni y'abandi, barahebuye, waratanze ntiwishyura ibyo watanze, warangiza ngo koma shitani ni ukuyigaburira. Ntaho yagiye, iraho, iraho Satani. Abandi, Bwana sifiwe, bazabirukanga ngo twaraye dufashe ngo Satani amapepo, ngo twayamaze. Abandi. Ngo nimureke dutere haleluya, ngo dufate ipepo, ngo ririya Satani yatugoye. Muzofata ishara n'ibuye ry'itoroshi, ntimuzofata Satani, ntimuzoyifata. Satani ibahe? Ntiba mu biti, ntiba mu mabuye, ntiba munsi y'ikivumu. Satani ntiba muri sakame. Satani ibahe? Tuzi cya kintu kiba muri wowe, uzi uvuga ngo ibintu byose warabishoboye, ngo wari cyakunaniye. Tuzi unashaka ko kimenyekana. Iyo kigiye kumenyekana, uzi uhita ushaje kanisa kama wimukira mu rindi. Kirya niyo Satani pure et simple. Satani ni ya chambre noire tuzi ukenera kwirunguruka. Niyo hari abasimba batangiye kugira gutyo, uzi ugira ngo bagiye kubabona, ukamusohoka ugatora igitabo nk'ugiye gucura inyana. Niyo Satani, niyo Satani. Hey! Iyo icyo nyine kiba muri wowe cyakubujije, uzi uririmba uvuge ngo nibimbamo binanduza. Baba Mtakatifu we. Hey! Amen. Ibintu byose warabiretse, hari icyakunaniye. Niyo Satani, niyo nyine, niyo n'amahembe yayo, niyo nyine, niyo Satani. Kandi icyo ntibogishamburiye, kandi icyo ntibogishamburiye, haba n'ubwo bokwimba, haba n'ubwo bohamagara, ntiboyihamagariyo. Niyo nyine yawe izokubuza ijuru. Duheze si icyubahiro. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Bwana Yesu yuko juu, twamngoja Twamgoja rudi, twamgoja rudi, twamgoja rudi, Bwana Yesu, twamgoja Amen. Bwana sifiwe. Imana ishimwe ko ntabwo ndagira tendance yo kubwiriza nkukeneye itike mu bantu. Biragatsindwa n'Imana isumba byose, biragatsindwa n'Imana, biragatsindwa n'Imana. Nabwo Imana ngo Mana ningira tendance y'itike mu bantu ifaranga, uzonkure kuri lisite y'abavugabutumwa wahamagaye muri aka karere, sinkongere kuboneka mu biterane by'abizera. Uzubwira abantu Yesu wenyine gusa, utegereje ko Umukiza azaza kunyuma. Hallelujah. Utegereje ko Yesu azaza. Amen. Tunamungoja Yesu arudi. Amen. Tunangoja Yesu arudi. Mbabwire, mu bitugoye si kanseri na sida ntibitugoye, n'ubukene ntiburimo, ndahiye Imana. Ubabajwe n'ababyeyi bacu bakigira gute? Ha? Ubabajwe n'abo bo Yesu, tubabajwe n'abashiki bacu bakiririmbira Imana basohoka bagasambana, tubabajwe n'abarevera babwiriza bakiba, tubabajwe n'abantu batega amaboko bakarara kumva z'abapfuye, kuzura impinja ngo barye impinja, bakarya inyama zazo. Ngaka agahinda kari ku mutima wawe. Nyuma y'ibyo, ibyo gusenga ngo Mana nguzane ifaranga, ngo Mana ugire gutya, Bwana sifiwe. Abo nabatinye kwikorera umusaraba nibo bazahora muri aya masengesho ngo dukure igisuzuguriro Mana, uko ni ugutinya kwikorera umusaraba. Kandi abandi ngo wanikorere umusaraba, yewe byanditse ko Yesu yatwikorera umusaraba. Ayo ni amagambo yino kugira ngo abanyantegenke bamafashwa, ariko Yesu yaravuze ngo ushaka kunkurikira yiyange, yikorere umusaraba we. Haleluya! Yikorere umusaraba we. Bwana asifiwe. Amen. Ikorere umusaraba. Tuzowutura tugeze kwa Yesu. Tuzotura umusaraba Yesu aje. Naho iminsi yose Yesu yaravuze ngo mwikore umusaraba wanje iminsi yose, jitwikeni msalaba. Musalaba wako Yesu na usifu sana, Yesu onilinde huku hata nikuone. Haleluya! Amen. Ariko Yesu we, Bwana sifiwe. Tuzaja mu ijuru, Bwana sifiwe. Tutegereje ko Yesu azaza, tutegereje ko Yesu azaza. Msalaba wako Yesu Ausifu sana. Yo kuririmba ngo baduhe ifaranga ntabwo ari so. Yesu yaravuze ngo namwe badafite ifeza nimuze, njoo kwa Yesu unayeteswa roho. Ibi byose mubona ntabwo ari byo, ni ibinyabantu. Mumaranire kunyura mu irembo rifunganye ryitwa Yesu. Sinzi ukuntu byagenze, aho twasomye siho tuba tuguma guhabwa. Ha? Ah, oh. Uretse gukurikira amateka y'indirimbo ya 35 mu gushimisha, indirimbo yaririmbwe na Sarah Flower. Yararirimbye, sicyo cyantangaje ukuntu yaririmbye nuko yatangiye. Natangajwe n'ukuntu yaririmbwe n'umugore wari ugiye kuba misiyonere, ubwo ubwato bwaturikaga arimo azikaba ari ku nkombe hakurya, ngo bumva ateye iyo ndirimbo, aravuga ngo: "Umpe kukwegera Mwami Yesu." Ngo agenda azika gahoro, bari hakurya baramwakira, agenda avuga ngo: "Umpe kukwegera Mana yanjye." Amazi aramurengera, arasinzira, kugeza none ntaragaruka. Bibiliya avuga ngo: "Mbona inyanja zigarura abapfuye bo muri zo, ngo bacirwe imanza zikwiranye n'ibyo bakoze." Uwo mugore azagaruka. Iyo ndirimbo, umunsi Titanic izika, ngo niyo yari iri muri bato, ngo yaromonganye mu nyanja, abari mu yandi mato barumirwa. Iraririmba: "Umpe kukwegera Mwami Yesu." Itangira kuzika, yamaze amasaha 3 itararangiza. Iraririmba, iraririmba, abantu 1000 kirenga baroha baracikana, baba baririmba ngo: "Umpe kukwegera Mwami Yesu." Aho ndi bari bakaba basaba amazu n'ibindi. Ibi byose tuba twirirwa tugokera. "Umpe kukwegera Mwami Yesu." Iraruha, irazika, baramanuka baje kuzimu. Dutegereje ko Yesu azabahamagara mu izina, bakazamusanganira mu bwami bwo mu ijuru. Dutegereje Yesu azabahamagara, Yesu azabahamagara. Haleluya! Mperutse kugira agahe gatoya kantangaje, numva narindi ngira nk'udutotsi dutoya turanjana, numva ko hejuru yanjye homonganira ibintu, numva ko baririmba, bararirimba ngo ubwo azozahamagara amazina yabe. Numva ibivumvuri, numva za saruhembe, numva hano zagonganye ryamiraba, nanigwa kubyuka. Ndahiye Imana, ndaruha, ndeguka, kazavuga ngo: "Mana, mpa utubaraga neguke, Mana yanjye." Ariko Yesu azaza ubwo azozahamagara amazina yawe bose mu gitabo cy'ubugingo, ziko nzumva izina ryanjye nkitaba. Mana yo mu ijuru, numvishe imitwe yose y'isi kwihogerana, numva ko isanzure ryikiriza, bararirimba ngo uwo munsi azazurwa bapfiriye muri we. Ariko Yesu we, ariko Yesu we, ariko Yesu we! Torero, ni igihe cyo kwakira Yesu. Nta kindi gitangaza mbabwira. Igitangaza si ibi muzamwita ibitangaza. Bibiliya ivuga ngo azitwa igitangaza. Yesu niwe gitangaza. Mwakira igitangaza cyitwa Yesu. Haleluya! N'ijuru yari igitangaza, avuka nk'igitangaza, akura nk'igitangaza, apfa nk'igitangaza, aje ikuzimu nk'igitangaza, azuka nk'igitangaza, azamuka nk'igitangaza, azagaruka nk'igitangaza, azatujyana mu ijuru nk'igitangaza. Uwo ni Yesu, umwana w'Imana. Yesu, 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 Yesu! Ewe bakristo, aho muze mwibuka ko tuzotungurwa. Ese torero, aho muja mwibuka ko tuzotungurwa? Murabizi, murabizi. Umwana ibuvira, uwo mwana yavuye iwabo, aramanuka ngo kuri Tanganyika, ariturira ngo agere hariya. Abantu baramwemera, baramwemera, aragenda ngo agere hariya, ingona yiburukira hagati ye n'abantu, iranyeregeta ngo agere hariya, iramukurura. Iramujana kugeza izi saha tarasaba kugaruka. Noneho igitangaza, mu gitondo kare ubwo nyina yaza amuhereza icyayi, ntiyari azi ko aribwo bwa nyuma atazongera kumubona. Mu ijuru Imana yari yavuze ngo: "Nataka roho yako, ndashaka roho yako." Nta kindi. Yobu yaravuze ngo: "Mpamagara no kwitaba." Haleluya! Imana, nataka roho yako. Hari umuhungu w'abanaka wo ku munanje yararirimbye ngo: "Umunsi umwe nzogenda bambure kugira ngo nagiye yo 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 bo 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 we." Ngo abaratyaza umupanga, ajya guca imigozi, yipfunda mu gasambu, ararambye, bamutoye yashize nk'akangahe atangiye kubora. Ntiyari azi igihe yaza atyaza umupanga ko mu ijuru bari bavuze ngo: "Nataka roho yako, yewe mupumbafu, nataka roho yako." Kurubaka inzu, nataka roho yako, nataka roho yako. Uzi ko muzamutekereza ko hari uri hejuru ufite ijambo avuga ngo: "Nataka roho yako"? Ariko jya umenya yuko iherezo ry'inzira zawe riri mu kuboko kwayo nitegeka. Haleluya! Iri joro nataka roho yako. Bagenzi, iri joro Data afite ububasha, aragukeneye. Mwana w'umuntu, Data aragukeneye, nataka roho yako. Niko uzabwira Yesu, niko uzabwira Yesu: "Nataka roho yako, nataka roho yako." Bwana asifiwe. Prof, siku wa leo, ili joro nataka roho yako. Bwana asifiwe. Hamani ngo yaravuze ati: "Mfite icyubahiro hose hose." Aho yazabwira Zereshi umugore w'amakuru, ariko nta mahoro. Hari Umuyuda witwa Moridekayi, ntibirakunda. Byagenze bite? Ntaza yumva. Bwana asifiwe. Nawe ngo amugira inama, aramubwira ati: "Songora igiti, nurangiza ugishinge, mu gitondo uzinduke mu nkere." Yavuze ati, yavuze ngo hakenewe abantu batatu ba Asuwerusi, Esiteri, turaba nitwe twenyine tuzobonana, ariko nta mahoro, hari akagabo kambujije amahoro. Haleluya! Mugani ngo amugira inama. Bwana asifiwe. Ngo aramubwira ngo: "Songora igiti cya mikono mirongo ingahe? 50, agasasa bakarengeraho, baragashinga neza. Genda mu gitondo uhamagare baguhereze Moridekayi." Iryo joro mu ijoro ngo baza bavuga ngo: "Ewe mupumbafu, usiku wa leo nataka roho yako." Ntiyari azi ko ari ubwo bwa nyuma atazongera kugaruka mu rugo. Ntiyari abizi ko ari ubwa nyuma, ntiyari abizi, ntiyari abizi ko ari ubwa nyuma. Aho urabizi ko ahari uzazinduka ntuzongera kugaruka, uzaja gucuruza, hari igihe utazagaruka. Nataka roho yako. Haleluya! Herode ngo aganirisha abantu, arabaganiriza Abanyatiro n'Abasinyasidoni, ngo baravuga ngo noneho si umuntu, ngo ni Imana, ni Imana ubwayo ivuze. Bwana asifiwe. Marayika mukoraho, ariko ngo ave imuhira, ngo ntiyari azi ko yabwiwe ngo: "Nataka roho yako." Ntiyari yabimenye. Yabibwirwaga niki? Nka Herode wari ugoswe: "Nataka roho yako, ndashaka ubugingo bwawe." Bakristo, aho muje mutekereza ko hari igihe tuzava muri isi, tuzayirirwamo, ntituzoyiraramo, Tuzoyiraramo, ntituzoyirirwamo. Iri joro nataka roho yako, ewe mupumbafu, nataka roho yako. Goliyati ngo afite abambari, yatutse Isirayeli iminsi 39. Uwa 40 ngo baramuhagarariye, abambari bamwambika inkweto, bafunga sentire, bamwambika ikanju, bamwegereza icumu, bamugotesha ayandi, ngo aramanuka nk'ugiye gutukwa Isirayeli bisanzwe. Ntiyarazi kw'iryo joro mu ijuru bavuze ngo: "Ewe mupumbafu." Usiku wa leo nataka roho yako, nataka roho yako. Nataka roho yako, nataka roho yako. Hari umugabo uherutse gupfa i Goma, bari bavuye muri Tanzania kurangura ngo bagere mu nyanja Tanganyika, ngo abwire abantu ngo umuyaga wabarenze, naho baherukiye barapfa. Noneho turi mu kiriyo cye, ngomba gutekereza, ndatekereza nibuka indirimbo yaririmbwe n'abanyatanzania muri 96 ubwo ikorari yazikaga, ngo bari bamaze kurangiza umurwa ariko ntibawegereye, ngo bahise bazika, batora imirambo yatumbye barayizana baja ku maziko, ngo bagereyo bararirimba baravuga ngo ndugu zetu walikufa, walikufa maji, ngo walikufa wakiwa ni makundi mawili, ngo heri wafao katika jina lake Yesu. Makundi muruko aba bose muzamubona twadupfusha ni amakundi abiri, heri wafao katika jina lake Yesu. Hahirwa bapfa bapfira mu mwami, umwuka arikiriza ngo ye baruhuke imihate yabo, imirimo yabo ijane nabo ibakurikiye. Heri wafao katika jina lake Yesu, heri wafao katika jina lake Yesu, heri wafao katika jina lake Yesu. Kumbe ili joro, ewe mpumbafu, usiku wa leo nataka roho yako, taka roho yako. Ka fata akanya gato dutekereze, nyuma y'ubu bugingo tuzoba abandi. Subiza umutima wawe. Nigeze mbabwira umugabo ngo yabwiye Imana ngo ararambiwe mu isi arashaka kuja mu ijuru. Imana iramubwira ngo genda ubaze itorero ryawe uko rikubwira. Itorero riramubwira ngo kuva twabaho niwe wa mbere. Sawa, genda ubaze umugore. Aragenda, umugore n'abana baramubwira ngo genda nta kibazo cyawe. Imana iramubwira ngo genda ubaze umutima wawe, ubaze ngo ese mutima mpagaze gute. Umugabo ngo yatangiye gusenga umutima uramunyomoza, ntiyatanze yamena, ngo yahise ahunga ntiyagarutse imbere y'amaso y'Imana. Hari umuntu wavuze ngo ukuri kuri mu mitima y'abantu ngo koje ahabona, ngo abenshi bose bamateraniro abo bari bien uwo gushira. Hari aboza bambaye nk'abayisilamu bagasigaka kubera gutinya ibibarimo. Siku wa leo nataka roho yako. Umuntu niyiyeza, umuntu niyiyeza, niyiyeza. Kamabwira umugabo wantangaje gira dusenge, niwe turangirizaho ntarindi jambo nongeraho. Uwo mugabo zankunda kumutanga urugero ngo yakoraga mu kizine cyuzuye inyuzi. None umunsi umwe ngo asiga ibutura y'umwana yari yacitse, ngo arataha akura akanyuzi gatoya mu kibaraza cyuzuye inyuzi, ngo akureho kagufiya ngo aze gusona. Nuko ngo ageze muhira atarasona, nijoro ngo araryama ngo abona ko impanda imbere ukivuga, ngo abona abo basenganaga ko bazamuka mu kirere. Ngo agerageje biranga, ngo yanyuze iramuhambira ukuguru. Ngo agerageje birangira iramubwira ngo ntabajanye inyuzi y'abandi ngo bazagerayo, ngo izitwa inzira yo kwezwa, ngo abanduye mu mitima ngo ntibazayinyuramo, ntibazayinyuramo, ni inzira yo kwezwa. Wa mugabo aragongera ngo buraruwa buracya afite ibishyimbo bitabaho, ngo ijuru riraruha rirakingwa, isanzure risigara gutyo, abandi bose bararenga. Mu gitondo kare kare ngo afata yanyuzi ngo ayisubiza kuri izina aho yakoraga, ngo arabwira ngo nje gukora bibiri, nje gusezera akazi ko kananiye, sinoba ngikoze naraye nibye kajana inyuzi ntayisabye. Icya kabiri, iminsi isigaye ndatasha imuhira niyo gusaba imbabazi kugeza mpfuye, ndebe ko Yesu azombabarira. Iminsi isigaye ngiye gusaba imbabazi ko ndebe ko Yesu yombabarira. Buriya abantu bazama bavuga ngo we ngo nje sinza ndoga, ngo kandi sinasambana, ariko hari ibindi bitoya bikumaze, byaguseregese, hari ibindi byaguhindanije, hari ibindi bizakubuza Yesu. Linda moyo wako kuliko uyalindayo yote. Chunga ulimi wako, chunga maneno yako. Anakuja Bwana mwenye kanisa, atalichukua kanisa bila kunyanzi, limesafishwa kwa damu ya mwana kondoo. Kanisa safi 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 safi. Haleluya! Kanisa safi safi safi. Tuba turirimba nk'abategereje Yesu, tuba tuba abakristo nk'abategereje Yesu, tuba tugira kabiri nk'abategereje Yesu, tuba tugira igitaramo nk'abategereje Yesu, tuba mu ngoja Yesu arudi. Nta kintu dutegereje, dutegereje gusa ko Yesu azaza. N'umunyebambe agira neza, Imana Imbabazi zihora iteka. Agira neza, oh, n'umunyebambe. Imbabazi zihora iteka. Urukundo rwawe rurahebuje. Imbabazi zihora iteka. N'umunyebambe agira neza. Imbabazi ze zihora iteka. N'umunyebambe Agira neza. Imbabazi zihora iteka. Kambagira inama, gira dusenge, nimukaza mwishuza abantu ifaranga mutabakabi. Niba waramukabiye 100, uzumwishuza 100. Ikindi, umuntu wese yihana ibyaha arangize gusa gusa. Cyakora icyaha hari igihe cyo gufasha kwishurira abana ishuri, hari igihe icyaha cyo gufasha ikindi. Ariko nagira ngo nkubwire, iyo ubaye ubuzima butizwa umurindi n'icyaha, uba utuye mu isanduku, amaherezo ni urupfu. Ngwino kwa Yesu akubabarire, ngwino kwa Yesu akubabarire. Abantu bakuyemo inda bantu na wavasi tugasenga. N'umunyebambe agira neza, Imbabazi zihora iteka. Urukundo rwe rurahebuje, rurahebuje. Oh, imbabazi, imbabazi, imbabazi ze n'umunyebambe agira neza. Agira neza, Imbabazi ze, oh, ufite inkuru nziza, Yesu arakubabarira, urahinduka icyaremwe gisha. Vasi tugusengere. N'umunyebambe agira neza. Zakariyasi, Umunyakameruni, yari itorero rya Semuseke, ari mu masengesho y'iminsi 70 irenga. Imana ngo yaramubwiye ngo ukiri umusore kandi ubwo yari ashaje, ngo wigeze kubesha umukobwa umwe kuzamushaka, birangira utamushatse. Imana iramubwira ngo ugende ujye kumushaka, umusabe imbabazi akubabarire. Zakariyasi arasohoka, ajyana n'umushoferi, baramanuka mu byaro, barahongoka, amusanga igikecuru, aramubwira ngo turi abasore nawe nabanje kukubwira ko nzogushaka ari ibinyoma, umbabarire. Barataha, amaze kumubabarira, ngo bagere mu nzira, Zakariyasi ngo abwira shoferi wari umutwaye ngo numvishe umuntu umpamagara ku ijwi rinini cyane. Ngo aramubwira ngo ese ninde guhamagara, hano tugeze nta bantu bahatuye? Ngo aramubwira ngo oya, numvishe umuntu ampamagara. Shoferi arasohoka, azenguruka imodokari ngo agaruke, ngo yinjire mu modokari ngo ahamagare Zakariyasi, asanga yamaze gusinzira, yamaze gusanga Imana isumba byose. Imana yari imuhamagaye. Mwabesha abakobwa, mwabesha abahungu, Bwana mwenye kanisa anakuja. N'umunyebambe agira Neza, imbabazi ze, agira neza, agira neza. Oh, imbabazi, imbabazi zawe. Wese utanze amafaranga mu ikanisa ry'Ibuvira n'ubu uracyayabarwaho. Baza bagura senti Bukavu, urahaguruka uritanga, deni ulimwereye ameza. Anakuja Bwana mwenye kanisa, umunyebambe Agira neza, oh, imbabazi, imbabazi zawe. Haleluya! Kandi iyo Satani aza kuriganya umuntu, azamubwira ngo natekereza abandi. Igihe cyose uzoja gutekereza abandi, uze ukomesha icyago kikubayeho. Tekereza umutima wawe, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Reka dusenge. Mwami Imana yacu, ntawe uhwanye nawe, uri umunyembabazi, Imana y'imbaraga n'amahoro. Mbabazi zawe, mbabazi zawe, mbabazi zawe. Imbabazi zawe Mwami, ubabarire bose Mwami. Yumvise kurira kwanje, anyuzuza umunezero. Yumvise gusenga kwanje, anyuzuza. Mana y'imbaraga n'amahoro, genderera ubugingo Mwana, ubereshe ijambo ryawe Mana. Ijambo ryawe ni ukuri Mana. Hallelujah. Shima, shima, himbazwa Mwami Yesu. Umutima wuzuyemo ishimwe riva. Ah, Bwana asifiwe. Amen. Haleluya! Hey! Ah, la, la, la. Bwana asifiwe. Nigeze kugera igihe kirekire nza ndirimba ngo abantu bambone. Nigeze gufata isaha nziza nini yanje, ndayimena mu rusengero. Ariko ngamije kwereka abantu dusohotse, abagabo barambwira ngo wowe usigira umwuka ngo ukamukurenge ukamena n'isaha. Numva bamaze kumenya neza ko ngeze ku rugero rwiza, ariko nyuma nasanze nibesha, ndi uwo kubabarirwa. Igihe cyo gukorera byose iriya mu mutima hatagaragara, ngo Data arusheho kuguma kogezwa. Yumvise gusenga kwanjye. Yesu asuka umunezero. Shima, Ashima imazwa mutima wuzuye ashimwe biva mu ijuru. Mana y'imbabazi, ndagushimiye kuberesheje ijambo ryawe, ubejejeho umugayo n'umwanda. Amaraso y'Umukiza Yesu abatembeho, amazina yabo yandikwe mu gitabo cy'ubugingo, niwaza bazagusanganire mu bwami bwawe. Amahoro y'Imana arengeye ayomenywa nataramira imitima n'ubugingo bwabo, mu izina rya Yesu Umwana w'Imana. Mu gitabo cyawe cy'ubwami bandikwemo, wirengagize gukiranirwa, ibyaha n'ibicumuro, amafuti n'imyanda n'ibindi byose, ubikurishe amaraso ya Yesu, byibagirane, bahinduke intore n'intungane zawe, mu izina rya Yesu, amen.